Nawe nuko ari mu rugo ntawe wiraritse kujya utakushaho. Reba ukuntu uba wigize. Gusa ndi mu rugo ndeba shimwe. Iki? Si ibyawe. Wowe nta kintu wambayemo. Si ibyawe kandi mbyutse. Ni ibyanjye, abandi bazabitsindira sha, ariko ujye ubikora witonze. Ayo gushaka kunca inyuma. Eh, muce nta muco, hari umuntu uricana n'umuntu wanyemeza nkawe. Reka, ariko wambuka nikurikiye. Ah, wasanga umwana wepfa hawe icyuki jya kwikora uhoma akabase. Kikurutaze. Hari igihe umarutse ugasanga akantu katobotse. Ariko ni ingenzi ko ujye mu kazi. Ongera ukubiteho. Chérie, cyangwa mwiki mwiki uraniye. Bayishimye. Aho noneho umusatsi wawe. Urazi uyu bamwita Jeremy, niwe wa mbere ku isi, akora muri salon bita All Star Salon waze. Yaba ahantu yegereye. Umva, turi kumwe, bébé. Sambu. Hariya rero, ayo n'ahangaha rero, urumva mwakoreraga mu madolari, ariko inahangaha ni mu manyarwanda nyine, urabyumva. Mu Rwanda se birumvikana. Inzu y'icyumba na salo rero ihagaze inote 600,000. Ngahe? 600. Nziza se kuko imeze neza. Ubwo kugira ngo mve ahangaha nyine nkwereke aho hantu. Mango. Dubayi ni uko twambara. Oya. Abarabu buriya ni waba mu Barabu wambara utuntu tw'ubugoryi wifunga. Aya masaha ntabwo ari ubw'abana, ubwanwa si ubw'abana. Iyi ni sura ntabwo ndashwana nkakwimakaza wa mugabo we. Iyi bayita sura, ntabwo ari ubwanwa. Nyereka inzu umwishyura, hari ikindi ufite amagambo menshi ashaka komisiyo. Neza, ayo mafaranga nyine. Nakubwiye ko ndaguhera rimwe ngenda Oya, kwishyura. ntabwo bibaho ibyo bintu, hagomba kubaho icyo bita visite. Izi note ya Hanyuma 200. Ninashima. Nudashima urazinga amabingo. Amafaranga se? Nta n'ikindi. Unyeretse nanjye inzu mbi ndagukanda. Ndakwereka ahandi. Twari twarariwe, turibona twacuruje abantu twakase n'ibigo. Uruzana amafaranga ye. Okay, muzane ntaribwa, inzira ahari. Yego. Sawa, mubanguke. Hari icyo nshaka njyewe, ndagira ngo Kamata ukamata fuguzo yangu. Ako, umva nkubwire. Mfata nyunda. Ntabwo kwivumbura, ntabwo aricyo kibi ikintu Oya, kimwe. oya. Urumva? Siraguhembye. Inzu Ushaka yamaze kunyirukanira umukiriya. Ninde? Nakwishyuye. Njyewe se ndimo ndamwirukana iki, ko ngenda nagira ngo ngende mu bintu byose birangiye Okay, biciye mu ngaho mucyo? genda twivuganire. Ibyo se nashakaga kumenya. Njye nawe turivuganire. Ya, Ya, asante. C'est ça. Asante beleya endelea. Ya tembea. Wowe bajya. Wowe uzaze kumureba. Mu ntabwo tuzananirwa, tuzabana neza kandi ibyo mubwira ni ukuri. Ah, mbabaje umunaniye byambabaza. Umukobwa mwiza nkawe ntabwo nakunanira. Ukuntu mbona uri umuhungu mwiza. Sha nukuri nawe uri mabuja mwiza pe. Noneho kanze nzane ikayi urabona amasezerano. Chérie, bye. Mwah. Gusa waretse nkagiye ngiye ubu, ibyo byarangiye, iminota amasaha nk'ayo ntabwo guhagije. Oya, iminota 20, 40 yonyine wagaruka. 45 njye nayibariye. Oya, Niba utanyuzwe nzagaruka. Ntashire. Ujya nzagaruka. Mana yanjye. Nzagaruka, ariko wajya ureka wowe. Uri kujya hehe? Uwo mukobwa umujyanye he? Ujyanye ujyanye he? Uje hano gute? Wamuzanye hano gute? Wamuzanye hano gute? Ishyura. Ah, wako tena. Eh, kereka bakunyiciye wenda wamenya ubwenge. Uranyishyura. Wamenya ubwenge. Indagira ngo ni abana. Nyishyura. Ako tena. Nyishyura. Wangabane none bari kunkubitira ni. Wamwizaniye. Uranyishyura. Shaba, unshiramo. Si wamwizaniye? Mumvire mu rugo, mumvire mu rugo. Ushaka ko bakwicira hano? We mukota nawe taha, taha.